Sibyo, byinshi tubona nk'ibyiza nibyo bizatuviramo ibibi. Lino G, I'm back again. Ubukwe bw'inyange nta gikona kibutaha. Tumira umukungugu n'inzira, naho umutindi nzizana. Akabi karimenya, imbwa nta mushumba igira. Amaboko atareshya nika ntajya aramukanya. Uzashima wowe wishyikira, utazazira ubusa. Ushaka kumenya ikigoryi wigira igicucu. Reka nkwibarize aba kuki wadoha uturutisha ngo tuma benshi tutishimira. Ni bamwe bazira abandi kubw'ubutunzi bafite. Ibyo ufite ntafite, icyo mfite udafite. Ba twabaye imbata z'iby'isi, ntituzi gukundana, gusangira no gusabana. Icyo tuzi ni ugusamba, rwanga no kugambana. Iby'isi ni hatari, memuke damuke, dore niyo yahawe intebe. Amahoro n'urukundo maze byigizwayo, ngo ntiwabana n'umukene usanzwe uri cash money. Umutinda hararaganye isi ikamubera ngari, bikaba byamuviramo no gukora n'ikibi. Unikoreye umutwaro ntazi igihe nzawutura. Lino G. Iby'isi birahinduka, bigashirana no kwifuza kwayo. Wow, birashira. Niyo mpamvu ukwiriye kwitwararika, ugaharanira ko wakora ibyiza ukiri mw'uyu mubiri. Dore bisi iherezo ryo rikankanga. Nareba ibiyikorerwamo bikantera igihunga, ngashaka kuyihunga ariko nkabona byanga. Nkitegereza amahanga nkabona na nyarapinga. Kanyagasani nagaruka mu isi azaza areba ko ari nyampinga cyangwa wize neza uri umuhanga, ahubwo azaza aje kurimbura bigize indahangarwa. Abakoze neza bimurwa, abakoze nabi barimburwa. Ntazaza areba ko wirirwaga mu rusengero usirimba cyangwa muri korali uririmba, ahubwo azaza aje gutwara abubahirije amategeko ye bakanayakurikiza. Nawe nifuriza kurimbuka, ndabasaba guhinduka. Iby'isi birahinduka, bigashirana no kwifuza kwayo. Wow, birashira. Niyo mpamvu ukwiriye kwitwararika, ugaharanira ko wakora ibyiza ukiri mw'uyu mubiri. Kwirinda iby'umunsi ushiritse nika ntabwo ibiri mu guseka, ni ka gahinda k'inkoko kamenywa n'inkiko yatoyemo. Kuva kera nkiri umwana namye nteseka, agahinda kagenda gaturaka Imana gusa. Nariye shene y'ubuzima bwirirwa nkaburara, natekerezaga kwiba ariko umutima ukanga. Bene wacu benshi bandebaga nk'ikimbwa ihaze, banyuraho na mwaramutse cyangwa se mwiriwe, ubwo nkicwa n'agahinda ngo nakubaho kwanjye birutswa no gupfa nkavaho. Ariko burya Imana ikiriza mu kwiheba, udiwe neza ntacyo mbaye, shima Uwiteka yo. Iby'isi birahinduka, bigashirana no kwifuza kwayo. Wow.